Muraho, neza na none ikaze kuri YouTube channel yacu. Aka kanya tugiye kuganira ku buryo abantu bakwirinda impanuka zo mu buriri mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina. Ese izo mpanuka ubundi zibaho, ese ni izihe? Ibyo ni byo mwatubajije tugiye kubaganirizaho muri aka kanya. Muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, mbakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kubona video zitandukanye tuzajya dushyiraho ku gihe. Rero nk'uko abashakashatsi bagiye babigaragaza, kugerageza ubundi buryo bwo gukoramo imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye bishobora kubongerera ibihe byiza muri icyo gikorwa. Gusa ubushakashatsi nanone bugaragaza ko uburyo bwose cyangwa se pozisiyo bwiyambazwa mu gukora imibonano mpuzabitsina atari bwiza ku buzima, ku buryo hari ubushobora gushyira mu kaga ababuhisemo. Ni ubushakashatsi rero turi kwifashisha bwakorewe muri Brezil, aho ibyavuyemo byasohotse bivuga mu kinyamakuru cy'ubushakashatsi ku buvuzi cyitwa Advanced Urology. Bukaba bwaragaragaje ko uburyo abantu bashobora gukuramo imibonano mpuzabitsina bikabaviramo ingaruka ku bugabo cyangwa se gukomereka kw'imyanya y'ibanga, birumvikana haba ku mugore se cyangwa ku mugabo. Abashakashatsi rero bibanze ku kumenya uburyo abakora imibonano mpuzabitsina birumvikana bakoresha kugira ngo bisange akenshi habaye impanuka yo kubabara, birumvikana. Birumvikana muri impanuka yo kubabara ubugabo n'imvune izwiho guherekezwa n'ububabare bukabije, kubyimbirwa cyane, uburwayi buzwi nka rufopadiku. Nimva ni igifaransa, birumvikana. Ariko ni ukuvuga ngo ku mugabo ashobora kubabara ubugabo, birumvikana, cyangwa se no kuba igitsina cy'umugabo cyagira fragitire. Bigiye ko igitsina cy'umugabo gishobora kugira fragitire, rero bino ni ibishobora kubaho cyangwa se ni zimwe mu mpanuka zishobora kuba mu gihe abantu barimo gukora imibonano mpuzabitsina. Rero hashingiye ku byatangajwe n'ubu bushakashatsi, birumvikana habonetse ko izo mpanuka zikunze kubaho mu gihe abakora imibonano mpuzabitsina baryamanye, birumvikana umugore ari we uri hasi, basanze akunze mu kwikoranutsi. Bakoreyeho ubushakashatsi babonye ko 50% ari cyo kibazo bagize, kandi bakigize ni uko umugore ari we wari uri hasi. Ubundi buryo bushobora guteza ibyago cyane byo kuvunika k'ubugabo ndetse bikanangiza ibice by'imyanya myibarukiro y'umugore ni ubuzwi nka randromaki, aho umugore aba ari we uri hejuru umugabo akajya hasi, ku buryo biteza ibyago ku rugero rwa 21 ku bagabo na 29% ku bagore. Urumvikana ni 21% ku bagabo na 29% ku bagore. Urugero, mwari mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, birumvikana akagira uhura n'iki kibazo ehida, ikibazo cy'imvune cyangwa se ukundi gukomereka, ni byiza ko yihutira kujya ku ivuriro rimwegereye akajya ahakurikiranirwa, abakeneye ubufasha bwihutirwa mu gihe cy'amasaha ari hagati ya 12 na 24, kandi nyuma yaho hakabaho kwifata nibura igihe cy'ibyumweru bitandatu. Bivuga ngo wa mugabo wagize imvune y'ubugabo agomba kwihutira kujya kwa muganga bitarenze amasaha 12 cyangwa 24 bibaye, kugira ngo abashe kumufasha, kuko iyo utinze ubwo bugabo bushobora kwangirika ku buryo bitakosorwa, bukaba bwaba nikoroze cyangwa se bwaboze, nibyo ko twabyita. Rero ni byiza kwihutira kujyayo, kandi nyuma aho umuntu bamukangurira gukomeza. Iyo arangije gufashwa bamukangurira kwifata nibuze igihe cy'amezi atanu cy'ibyumweru bitandatu. Imibare nanone kandi buriya igaragaza ko buri mwaka ku isi abagera kuri zeru n'inshuro itandatu ku ijana bapfira cyangwa bagapfa nyuma gato y'igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Si benshi cyane, ariko nanone imibare iragaragaza ko icyo kibazo gishobora kubaho. Rero murumva ko kiriya gikorwa birumvikana cy'abashakanye gishobora kuzamo impanuka, abantu benshi baba batazi cyangwa se batiteguye, birumvikana
ariko ni byiza kumenya ko izo mpanuka zishobora kubaho, ndetse hakaba hari n'ubufasha butangwa ku bahuye nazo. Birumvikana, niba umuntu yagize fracture y'ubugabo, birumvikana ubwo ni ku bagabo, akihutira kujya kwa muganga bakamufasha mu masaha atarenze 12, hagati ya 12 na 24 bibaye bitarenzaho, kugira ngo babaye, kuko iyo utinze cyangwa utagiyeyo kugusofa biragora, cyangwa se ibice bikaba bitabasha kubona amaraso, bityo bikaba byaviraho izindi complications ziri irreversible, nko kuba ubugabo bwacika burundu bitewe n'uko wenda hari igice cyangiritse. Birumvikana ko rero ugize kiriya kibazo agomba kwihutira kujya kwa muganga. Wagize fragitire, akenshi habaho kuva amaraso ku gitsina, birumvikana akaba yaza, ariko no ku badamu nawe ashobora kuba gukomereka ku myanya y'ibanga cyangwa se myanya myibarukiro, ubu nawe aba agomba kwihutira kujya kwa muganga. Rero ibyo ni ingenzi kubimenya, kuko bishobora kuba bitunguranye, kuko ntawe ubyiteze, nta n'uwagiye muri icyo gikorwa azi ko hari ibibi bishobora kuza, ariko ntawamenya. Ni byiza rero ko mubimenya. Turashimira uwabitubajije kugira ngo dutegureho ino topic tubashe kwiganiraho. Birafasha kubimenya ko bibaho izo fragitire, mukamenya ko zibaho, cyangwa se no kuba umudamu yakomereka, ndetse mukamenya na pozisiyo zishobora kongera ibyago byo kuba izo komplikasiyo, cyangwa se uko gukomereka gushobora kuba mu gihe abantu barimo gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasango Patrick. Nkomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu, kugira ngo n'izindi video tuzashyiraho mu gihe kizaza mujye mukomeza kuzibona ku gihe. Murakoze cyane, bye bye, ciao ciao.